الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كونوا شميرا الله سبحانه وتعالى الله ودشوا وجب سبيجي وتوكز كرمضان ممهر تكجي سوزا مياندي. ونسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى صفاته العلى أن يتقبل منا. ترسل الله يكوى تغيث الرئيس وجاته. اللهم أمين. ونسأل الله جل وعلا أن يتجاوز عن سيئاتنا، وأن يسترنا بستره، وأن يحفظ حسناتنا، إنه جواد كريم. ترسل الله سبحانه وتعالى يكون أنني أدو شو وزكرين دي بكرغة بجيزة تقوى قوزي مكوز كوى رمضان كوى ركوى ربينش دكورة بجيزة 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 نوكاين أريكوى سانا كوبيرين دا بجانا نيراني يما يجيسي مكوز كوى رمضان. وقد قال الله تبارك وتعالى، الله سبحانه وتعالى بالقرآن يرفزه: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. التي ينبغي الله سبحانه وتعالى مرشهكم بلا الله سبحانه وتعالى وشبه فيكم يدو تجلسي نتسلين من محمد صلى الله عليه وسلم: ولا تبطلوا أعمالكم. وكان لمرمين المكان جيزة إبجيزة مرنا قوزي إبجيزة وروهية مكوزك ورمضان الله سبحانه وتعالى ركوب يتي uramenye wibyangiza mukanya gatuye ko guhumbya. Irinde mu Islam kwangiza ibyo wakoze byiza nyuma y'igisibo cy'ukoze kwa Ramadan, usubira muri bya bindi wahozemo, cyangwa se ugo muri bya bindi bituma, cyangwa se birya, yani muri bya bindi lati ta'kulu hasanatik, bya bindi birya ibyiza wakoze. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala aturinde ibikorwa byacu byiza twakoze. Allahumma amin. Ayyuha al-ikhwa wa al-islam, qad qala alayhi salatu wassalam ويد حديث ان مؤمن محمد صلى الله عليه وسلم يرفز من صام رمضانا منذاس يجسب تشوكوز كو رمضان ثم اتبعه ستة من شوال يرانيز اوكوز كو رمضان اكغوكريكيزا امين تاداتو يبونك بوكوز كو شوال اريكو كوز تريمو مراكا كانيا يعني كوز كوكريكيزا نوكوز كو رمضان غوزا سي رمضان يرانيز اكوكريكيزا رمضان يي اوغوسيبا امين تاداتو يبونك بوكوز كو شوال فكأنما صام الدهر كله. والله سبحانه وتعالى أموائدهم بتشوكو يمز أمناك ووسي أسيب جي. يعني الله سبحانه وتعالى أكبر هو مز أمناك ووسي أسيب جي يريز وسا لله تبارك وتعالى كجرى وأشميش الله سبحانه وتعالى وقالوا لي من الله ما قررنا نون إنه مجلس والكوزك ورمضان كروشه بسيب إيمين في إتانته فليس بلازم singomwe yuko uyifunga ikurikiranye. Ushobora gufunga umwe umwe gahoro gahoro kushoboye, ariko pfa kubukwezi kwa Shawwal kuzarangira iyi minsi uyisibye. Icyo gihe ubona isawabu zingana nk'aho wamaze umwaka usibye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika aydan, nanone usibi iyi minsi ni byiza yuko abanza yakwishyura. Urugero, niba hari iminsi ufite wisha mu kwezi kwa Ramadan, banza wishyure iyo minsi, hanyuma ubone gukurikizaho iyi minsi y'imigereka ya sunna iboneka mu kwezi kwa Shawwal, kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala kwandikire yuko amaze umwaka wose usibi. Dusabe Allah dushoboze no gusiba iyi minsi. Allahumma amin. Nitunayisiba Allah twakirire, akomeze no kuduha kwitwararika ku byiza twakoze, aturinde ibyaha. Allahumma amin. Ayyuha al-ikhwa, bavandimwe mu Islam, nuwasilu darsana musta'izina billahi musta'inina bihi متبرئين من كل حول وقوة إلا به. دوكو ميجي سمور جاتش مولي كتاب التوحيد مجي تاوو كريما كتكي جيشا إمنيين مرير أمو إسلام أقو مكو جيرا كري الله سبحانه وتعالى نيايو كوكو نبين ستاني بيبجيرا يوكو بيمرا الله سبحانه وتعالى أريكو كوم بيواتازي كوابو يمولي الشركي إما جهلا بشورا كو يقومو بتابيزي هاري بيش مبانو وقومو الشركي بتابيزي بكا يقومو ريكو بتابيزي كوبا تاري الشركي بقو يمو وإما نسيانا cyangwa se umuntu akayigwamo kubwo kwibagirwa. Wa imma amdan, hari n'abandi bagwa muri shiriki ku bushake, abizi ko ibyo arimo ari shiriki
ariko takabburan wa inadan kubwo guhitamo kwigomeka kuri Allah subhanahu wa ta'ala akabikora bizi nkana aho nabo barahari ba Islam atari uko bayobewe kibyo barimo ari shirki ubwo rero mu Islam bagomba kumenya shirki ni iki ni ibihe bintu nangwamo bikitwa ko nguye muri shirki ni nibihe bintu ngomba kwitwararikaho kugira ngo nitwe muwahidan nitwe ko gikomeye kuri tauhid ko ndo mu Islam muzima ufite imyemerere mizima kuri Allah imbere ya Allah tabaraka wa ta'ala ولذا كان لزاما على كل مسلم ومسلمة يوم ما فرنجوهم وكلير مسلم ويس يا أبو مجابو كان قصو مغوري كم من التوحيد إمية مرير أقوم كجرا كلي الله سبحانه وتعالى مزيما تجزا كلي باب وبيت باب ما جاء في الذبح لغير الله باب ما جاء في الذبح لغير الله تجزا كمريان وكوي جيشا إبجير كراني نحكمه Niriye tegeko rirebana n'umuntu wabanga akabagira ikindi kintu kitari Allah tabaraka yani akabanga bitari kubera Allah subhanahu wa ta'ala yani kitwa adhab kubaga abayislam kuko kubaga ni ibada mudiru w'islam nataqarrabu biha ila Allah tabaraka wa ta'ala iyi ibada tuyikora twiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala kandi buri ibada yose ناوني بوما قول ربا أرتي الله جل وعلا فمن صرفها لغير الله ومن ذاكنا عبادة يا عبادة الله جل يكرم بوما قول ربا وإكا يكر إجيد كتري الله سبحانه وتعالى فقد أشرك بالله شركا أكبر ومو مرجب ومر الشرك مرو يخرجه من الملة يتم فنمو ديني الله سبحانه وتعالى ومن ضمن العبادات نمر عبادات ذكر ربا الله سبحانه وتعالى harimo byitwa azabhu gucinja kubaga burya nabyo ni ibada zigomba gukorerwa Allah tabaraka wa taala lamma waqa'a kaseer fi man yantasibuna ila alislam ikikintu nyuma yuko kimaze kugwa nako kimaze benshi mu bantu bamaze kukigwamo bamaze kugwa muri iki kintu wa islam cyo gutanga ibitambo bitari kubera Allah subhanahu wa taala baba ajira majini baba ajira nibindi bintu bitari Allah subhanahu wa ta'ala ikintu kimaze kugaragara kenshi cyane kuri babandi bakunze kwita kare abayislam wa yani aqada al-musannif rahimahullah hadha al-bab umwanditsi w'igitabo cyo cyatumye uyu muryango wushira mu gitabo cye liyubayyana lin-nasi kugira ngo agaragarize abantu hukma hadha shay itegeko rirebana n'iki kintu mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yani ka'anna al-musannif نعم أنا تيجي تواجه كورة كنا ما حكم الذبح لغير الله نريد تاني كورة يبنا نمون وابانجا بتروك ويرا الله سبحانه وتعالى ومن هنا أيها الإخوة تكرانا وإسلام ويمرجان غرقية كوا أفوقها كوا ربيت مو إسلام ويرقوا بتان جبتامو بتان برا مجيني بتان جرا زارجان غومبر نبي نيجي تيجي جو كجينا غو ببارين ده إننا بيشور كوايا بجراو إسلام وقد جاءني احد ممن سيشز اتاري تيرا هارو اسلام واجه نريد صوص مسجدتي ازركو نيروكا نو رما غير كرام بنت الشيخ بابا ريال تشارو كوبازا دون بيرتي مبازا ناتي بازا فقال لي ارانجران بيرتي اهابا غو بابا زي موكو بابا زي كوباكي موكو نيوما يبازي باراجي جبرا جنبا تشكورا مجيكاري نيوما يروغو bacukura akobo gato ariko nanone katari gato cyane bamegeka gufata iyo nkoko nabaze n'imyijima n'ibiki byose nta kintu kimwe nkuyo barambira ngo nijugunye muri icyo cyobo ninagiza norose hitaka ngo shekha nagiye ndabikora iyo nkoko babaze isacha nziza cyane nari maze kubara bamwe ngo nifate nijugunye muri uwo mwobo ndanye nindangiza ngo norose hitaka shekha nabikoze ariko mfite ubwoba mu mutima wanjye mfite ubwoba iyo ubunavuye mu dini cyangwa ntabwo urayivuyemo arangije arambwira ati umukozi yarashuhije amazi yo kuyipfura amababa nam si kuyipfura amababa sahihi umukozi yarashuhije amazi yo kuyipfura amababa ategereje yuko nyine inkoko bayizana ayishyira mu mazi ngo bamugize injiji baramubwira ngo ipusire yiriye ya nkoko wallahi alladhi la ilaha illa huwa umukozi bamugize injiji bamugira joji baramubwira ati ya nkoko ipusire yiriye nta yandi magambo wemerewe akira amafaranga kugurinda ntongere no kubaza ibindi bintu basi ala kulli hal mukozi kubera gucungana n'agashahara ke nawe
nazana magambo menshi reta bamuhagarika siyo islam arangije aratuza ajya kugura iki indi nkoko yo kubaga noneho yo kurya bisanzwe faqala wa musura rambira ati sheikh wallahi bira bintu babikora takarruban lil jin kugira ngo babitambire amajini yo muri rugo ngo abarinde inabi ishobora kuba yabageraho abo muri urugo rugo aho hantu ni kumuhaji no kumuhajati ndabazi neza ndasobanutse islam wa yatasaddaqun wa rawata ni sadaka mu misigiti bahora bakora bakora ibikorwa byiza bigiye bitandukanye by'idini ariko urumva ibyo babikora bafite ibindi bibereyemo bya shirk nkuru ibavana mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ibintu ibintu bihari muri umma wa islam niyo mpamvu lazima shiriki ivugweho abantu babyumva islam shiriki irahari mimman yantasibuna ila islam kuri benshi mu bantu bibwira yuko ari aba islam cyane cyane iyi shiriki yo gutamba abantu gutanga ibitambo kuzana inkoko ihene kuzibaga cyangwa se gutanga ibindi bitambo bijya bitandukanye birimo kumena amaraso ariko babikorera amajini ndetse n'ibindi bintu min dunillah mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala ولهذا المصنف رحمه الله الإمام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله عقد هذا الباب ويمرجان ويوشز مجتوته لبيان تنسي ليبين للناس كجرا وأقرق لزبان حكم هذا الفعل الشنيع اتدك الريوان نيكي جيكوروا هيكي جيكي جيكوز السوني بدكو يوكو أمي مرمانا وفوز لا إله إلا الله محمد رسول الله أبو نيكم وإسلام طيب أولا برنا بره ikitwa kubaga ibada yo kubaga tanqasimu ila qismayn bigawanjemo ibice bibiri hari ibadatu taqarrubi na ibadatu isti'ana hari igice cya mbere nukuba umuntu yabaga agatanga igitambo taqarruban kuba kwiyegereza ikintu runaka imma kwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se kwiyegereza ibindi bitari Allah tabaraka wa ta'ala iyo ukugubaga kwe akabikora nka ibada y'ikintu runaka ari kwiyegereza taqarruban ila shay'in muayyan hakaba hari ikintu rero ari yegereza islam wa hadhihi al'ibada iyo bimaze gutya bayita muri ibadatu mutaalliqa bi an-niyya wal qasd icyo gihe biba bishingiye ku mugambi w'ugiye kubaga yani hari ibada yo kubaga ariko bibashiriki cyangwa se ntibibashiriki bishimiye ku mugambi ugiye kubaga cyangwa se wotanze icyo gitambo iyo gice cya mbere hari nanone iyi ibada gice cya kabiri ni ibadatu isti'ana ni ibada nanone bishobora kuba byagwa muri shiriki cyangwa nibigwe muri binyi bikugwisha muri shiriki ariko bidashingiye kuri niya ahubwo bishingiye ku cyo wavuze ubwo wajyaga kubaga yari wavuze iki ibyo tungo rivugiye iki ubwo wajyaga kubaga ni ibice bibiri bisilamu igice cya mbere hari igihe byakugwisha muri shiriki bishingiye ku mugambi wagize kabone n'ubutavuga yani umugambi wagize mu mutima wawe ujye kubaga iryo tungo bikaba byakugwisha muri shiriki kabone n'ubwo nta jambo waba wavuze ubwo wajyaga kubaga iryo tungo icyo ni igice cya mbere igice cya kabiri nanone bishobora kukugwisha muri shiriki n'ubwo bwose waba ugambiriye icyiza mu mutima wawe ariko ijambo wavugiye kuri iryo tungo rikaba ari ryo ribaye impamvu yo kugwa muri shiriki niyo mpamvu ibada igabanyijemo ibice bibiri hari ibadatu taqarrub nicyo cyaje cya mbere nababwiye ishingiye ku mugambi yani kuba wabaga ariko hari ibyo ugambiriye mu mutima wawe muri uko gutanga icyo gitambo cyangwa se muri uko kubaga kwawe bikaba byakugwisha muri shiriki biqasdika ariko hashingiye ku mugambi wawe ukuri mu mutima igice cya kabiri nanone ni ibadatu isti'ana nanone kuba ushobora kuba wagwa muri shiriki ariko bishingiye ku jambo wavuze ubwo wavugiraga kuri icyo ngicyo ugiye kubaga kabone n'ubwo mu mutima wawe waba ugambiriye icyiza ubundi bwo ushobora tugiye gutanga bihidillahi tabaraka wa ta'ala nyuma yuko tubutanga sanasiridu adilla turi buze kwerekana adilla dalili zigaragaza yuko gutambira kubaga bitari ukubera Allah tabaraka wa ta'ala ahubwo ari ikindi kintu ugambiriye kwiyegereza kare shiriki billah turi rwiza kwerekana adilla dalili awala mbere na mbere kuduhere ku gice cya mbere kiriya twavuze umuntu kuba yabaga biqasdihi ariko ashingiye ku biri mu mutima we ibi bigabanyijemo ibice bikurikira al qismu al awwal cyangwa se al amru al awwal icya mbere in zabaha al insanu umuntu uzabaga itungo ba'iran
yani ngamia au bakaratan cyangwa singa au shatan cyangwa si hene cyangwa intama au dajajatan cyangwa simboko au dhubaban kabone yewe nubwo wafata isazi nuko tuzabona muri hadith iri imbere insha Allah yewe ni isazi umuntu uzabaga taqarruban liljinni ibyo kabikora uko kubaga kwe mu mutima we hakaba harimo niya umugambi umuteye kubaga uri mu mutima we bikaba ari kugira ngo yiyegereze amajini au li sahibil qabr cyangwa se abaryamye mu makaburi abafite imyemerere yuko nabatangira iki gitambo bari buze nawe kumworohereza muri bya bindi bimuremereye mu buzima bwa hano kuri isi uwo buze urubyara rubone ibi biraboneka cyane mu bihugu by'abarabu isina abantu babuze urubyara bakajya ku makaburi ni hene bakabaga bagira ngo biyegereze uryamye muri iyo kaburi kugira ngo nabo borohereze babone urubyaro ibyo barabikora cyane cyane we isina dusabe Allah biturinde wa kadhalika tanase umuntu akabikora taqarruban lil kuhani wal arrafi tanase akabikora kugira ngo yiyegereze abapfumu n'abarozi kugira ngo abashimishe nabo bamuhe ibyo ashaka umuntu uzabaga iryo tungo akaribaga kuguye umugambi wo kugira ngo yiyegereze ibyo ngibyo bitari Allah tabaraka wa taala kugira ngo nabyo bigire ibyo bimuha mu byo yabuze akeneye byano kuri isi fa hadha shirkun akbar yuni shiriki nguru yukhrijuhu min albillah iti mufara mudiri Allah subhanahu wa ta'ala kini chichiro chambi al-amru thani chichiro chakabiri man zabaha ta'ziman li shakhsin muayyan umunu zabaga ihene changa sinha inha changa nama changa simoko akabikuru mugambi yoruku jina ngo agaragarize umuntu runaka ko amwubashe kari w'ikirenga dalili dore nuko anabaze kubera we kubera ubuhambare bwe afite ibyo akabikora atari Allah tabaraka wa taala bikorera ahubwo akabikora ikindi kintu bitewe n'ubuhambare umuntu akaba gitungo kugira ngo yereke ko uwo nguwo abikore ahambaye mu maso ye ko anabikoze kugira ngo amushime anamwiyegereze wa hadha aidan ibyo nabyo ni shiriki nkuru imuvana mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala al-qismu al-thalith igice cya gatatu cyangwa se al-amru al-thalith cya gatatu man dhabaha umuntu uzabaga akabaga lillah nawe unagambiriye uretse Allah subhanahu wa ta'ala ariko ahabikoreye akabikorera imbere y'ikaburi mathalan inda al-qabr lianna fi al-jahiliya kubarakum gihe cyabara mu rasul sallallahu alayhi wasallam tarabinumwa iyo umuntu yapfaga muri bo bafataga amahene n'inka bakajya kubaga kumena amaraso ku kaburi ibyo bakabikora ngo kugira ngo imana imwakire mu beza ibyo bakabikora kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala yakire uwo muntu mu beza ngo byitwe ni sadaka kuri we bamutangiye ariko bakabikorera hehe ku makaburi ariko bari bo batangira ibyo bitambo fa hadha aidan ibyo ngibyo nabyo ni haram mu dini y'Islam ntabwo mvuze ngo ni shirki ni haram kubera ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabujije ikitwa al-aqr fi al-islam rasulullah ramze ngo la aqra fi al-islam ku ntabwo byemewe kubaga ibitambo kubwiyo ntego haba umuntu bataramushingura ntabwo byemewe gufata itungo ngo ugiye kuribagira ku kaburi aho bari buze kumushingira kumushingura kugira ngo bize kumugirira kamara hagiye cyangwa se mu gihe bari kumushingura nabwo ntabwo byemewe na nyuma yuko bamushingura ntabwo byemewe gufata amatungo ngo ugiye kubagira ku makaburi ngo kugira ngo byitwe ko utangiye itambo uryamye muri iyo kaburi ngo Allah amworohereze aharya aharya fa hadha haram ibyo ni haram bi qawlihi sallallahu alayhi wasallam kuri dalil rasul sallallahu alayhi wasallam yabujije ibyo bita al-aqru fi al-islam kumena maraso mu dini w'islam kubwizo ntego kubwizo ntego al-qismu ar-rabi' igice cya kane nanone b'islam ni ukuba umuntu nanone yafata itungo akarijyana imbere y'umwami yarangiza akagira gute akaritamba imbere ye aritanga la litazimihi ataruko wenda agaragaje ko ari w'igitangaza ahubwo ni farhihi kugira ngo amwereke ibyishimo bye umuntu agafata itungo akaribaga imbere y'umwami abireba kugira ngo amwereke yuko amuhaye karibu rwose aramwishimiye kera hari ukuntu abami bajyaga gusura ibyaro runaka yagera nko mu cyaro ugasanga bateye insina ku muhanda hanyuma no mu myiyerekano bakoraga ukabona
umuntu afashe itungo aribaza imbere y'umwami bireba akamena amaraso y'iryo tungo umwami bireba kugira ngo amwereke ibyishimo umuntu akari mu muhaye mu gace fahadha aidan haram ibyo nabyo ni haram mudiri ya Allah tabarak wa ta'ala li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam kuri dalil rasul yaravuze ngo la aqra fi islam ibyo bikorwa nk'ibyo ngibyo ntabwo byemewe mu dini ya Allah tabarak wa ta'ala القسم الخامس يجتا غتان كوري كي تشيرو تا مبره ان يذبح الانسان بقصد اطعام الضيوف ومركوا يا باغ نانوني اغامبيريه غكور اكرام ابشيتيبه ورجرو انا ابشيتيبه ريموزا كغسورا cyangwa se harabantu ribuze kwakira bikaba ngombwa yuko ubaga kugira ngo wakira abo bashitsi ntabwo ubaze lillah ntabwo ari Allah subhanahu wa ta'ala gabire gushimisha ntarugo nanone ubanze kugira ngo ushimishe ikindi kintu kitari Allah tabaraka wa ta'ala ahubwo ubikoze ikraman lidhuyuf kugira ngo wakire abashitsi bawe ubatekera barye bishibe fa hadha jaizun ibiremewe bi ijma'il ulama abamenye bose babyemeranijeho ntabwo byitwa shiriki ntarugo byitwa ngo ukoze ibanyikanya mana gasobanu se sna yani umuntu kuba yabaga kugira ngo yakire abashitsi be aw liyut'ima ahlahu cyangwa se umuntu akaba gihene intego ye ari ukugira ngo agaburire abiwe biyokereze inyama birire cyangwa se yani barye bishime banezererwe ibyo akaba ari umugambi umuteye kubikora fa hadha jaizun shar'an ireme mu dini w'islam bi ijma'il ulama abamenye bose babyemeranyijeho wala niza'a wala khilafa fi dhalik nta n'impaka zihari hagati y'abamenye noneho bikaba akarusho iyo ushyizeho umugambi mwiza yuko ibi ugiye kubikora nka sodaka no kugira ngo Allah agushime unamwiyereke bita tunabibonera ithawabu wa islam liqawli sallallahu alayhi wa sallam kuri dalil rasul sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo fa innaka lan tunfiqa nafaqatan ngo nta gihe na kimwe uzatanga ituro cyangwa se sodaka yaba iyi ibiryo cyangwa se iyo ariyo yose ngo tabitaghi biha wajha Allah ngiyo sodaka ukayitanga nawe ugambiriye kumushima uretse Allah tabaraka wa ta'ala ugambiriye kuzareba uburanga bwe subhanahu wa ta'ala akaba aricyo kiguteye kubikora ngo illa ujirta alayha uretse ngo Allah abiguheri sawabu ngo hatta ma tadahu fi fi imraatika ngo yewe na bya bindi ufata mu kiganza cyawe ukabishyira mu kanwa k'umudamu wawe urugero kuba wakata ubugari ukabutamika umudamu wawe kuba wafata inyama ukayitamika umudamu wawe mu kanwa kuba wafata ikirayi ukagitamika umudamu wawe mu kanwa ngo Allah abiguhere iki isawabu igihe ubikoze ugambiriye kuzareba uburanga bwande bwa Allah tabaraka wa ta'ala iri dalili igaragaza ngo umuntu aramutse abaze iwe mu rugo akabaga ihene la li ghayri la akabikora atari kugira ngo ashimishe ibindi bintu bitari Allah tabaraka wa ta'ala la ahubwo wabikoze niya ye ni ukugira ngo yigaburire abiwe birire botse inyama bagiye banezere icyo gihe biremewe mu dini w'isilamu hanyuma nano niyo ubikoze kugira ngo Allah akwishimire kugaburiye abiwawe mu rugo uwo mugambi nawo ukawushyiraho bihita bihinduka ko ni sunna uranabihemberwa ukabibona bisawabu cyangwa se umuntu kuba yabaga itungo ari ukugira ngo yigurishirize inyama muri bushe icyo gihe ntabwo byitwa ngo ni shirki byasobanutse kabone yoruba ntabwo yabanze kubera Allah tabaraka wa ta'ala sibyo islam ariko nanone narugo yabanze kubera ikindi kintu kitari Allah tabaraka wa ta'ala ahubwo yabanze kugira ngo wewe ugurishirize inyama yibonera amafaranga mu buzima dutuyemo bwa hano kuri isi fa hadha laysa shirkan ibyo ntabwo ari ibandika nyamana ahubwo ibyo ngibyo mu islam arabyemerewe that's one to islam yani wowe utegeko arebana na kiriya cyiciro cya mbere mu byerekeranye no kubaga ariko bishingiye ku mugambi w'uwazi iryo tungo abikoranye القسم الثاني يجزا كبير نونو كوكوبا umuntu yabaga akaba yagwa muri shirike ariko bidashingiye ku mugambi yabikoranye uri mu mutima we ahubwo bishingiye ku cyo yavugiye kuri ryo tunga ajya kubanga wa hadha aidan ibinabyo yanqasimu ila thalathati aqsam bigoye jeme byiciro bitatu القسم الاول يجزا mbere in dhabaha adh-dhabiha wa lam yadhkur alayha isma Allah umuntu zabaga itungo wa islam walam yadhkur alayha isma Allah narivugiraho izina rya Allah giye kuribaga yani bismillah havuje bismillah giye kubaga itungo
ntavuge iri zina rya Allah tabaraka wa taala ariko nanone ntavugiraho irindi zina ry'ikindi kintu kitari Allah tabaraka wa taala mathalan urugero umuntu agiye kubaga inkoko ayisabaga gutyo gusa aracinjije nta zina na rimwe ntabwo yavugiye izina rya Allah ariko nanone irindi zina ry'ikindi kintu yavugiyeho arabaze gusa nta kintu avuze fahadha icyo gihe ibyo ngibyo akoze ni haram iryo tungo ni haram kuba warirya ku muyisilamu ntabwo tubyise shiriki impamvu tutabyise shiriki ni iyihe ni uko atigeze arivugiraho irindi zina ry'iki ntabwo yigeze yiyambaza ikindi kintu kitari Allah kujya kubaga iryo tungo yasobanutse we gusa yabaze ntagira ikintu avuga ntiyavugiyeho izina rya Allah ntiyanavugiyeho n'irindi zina ry'ikindi kintu runaka yiyambaje kuri iryo tungo mu kujya kuribaga icyo gihe iryo tungo bihinduka haramu kuri rya ala qawli rajih kuvuga ifite imbaraga ku bamenyi bose islam dalil bishimangira ni aya Qur'an Allah muri Qur'an yaravuze ngo wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismu llahi 'alayha ngo muramenye mukarye bya bindi bitavugiyeho izina rya Allah ubwo byajyaga kubagura islam Allah tubujije kurya ibintu bitavugiyeho izina rye bijya kubagwa kandi uyu nguyu iki cyiciro cya mbere uyu yabaze atavugiyeho izina ryande rya Allah subhanahu wa ta'ala nubwo bose nta n'igindi zina yavugiyeho ry'ikindi kintu ariko twe turi kurebana n'iyi aya Allah ati wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismu llahi 'alayha ngo ntimukarye bya bindi byabazwe bitavugiyeho izina rya Allah subhanahu wa ta'ala bya sunna islam icyo ni cyiciro cya mbere al-qismu athani cyiciro cya kabiri in zabaha adh-dhabiha igihe umuntu azaba gitungo wadhakara alayha isma ghayri llah akarivugira iryo tungo irindi zina ritari rya Allah tabaraka wa taala urugero umuntu agiye kubaga itungo aravuze ngo bismil masih ku izina rya Yesu wa akahita abaga iryo tungo cyangwa se ku izina ry'ijini runaka akababaza itungo cyangwa se ku izina rya data na mwana na roho mutagatifu wa akababaza iryo tungo fa hadha shirkun akbar iyo ni shiriki nkuru iyitivana umuntu mu dini na sana si islam yani umuntu kuba yabaga itungo akarivugiraho yiyambaza ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala mu kubaga kwe iryo tungo icyo gihe bihinduka shirki nkuru imuvana mu dini ya Allah tabaraka wa ta'ala القسم الثالث اجتا قتتو ان ذبح الذبيحة ومن ذبح قتتو وذكر عليها اسم الله يا رانجزة اجتوك كريف وجراو ازينا رجاء الله تبارك وتعالى اري وقامبيري سبحانه وتعالى مكويا بزبك باق اجتوك فهذا موحد ومون ونكون التوحيد انزما انا ارنجة يونري ثواب اسلام ارنجة يونري ثواب دسوان اسلام umuntu uvugiye izina rya Allah yani mathalan ugiye kubaga inkoko ukavuga ngo bismillah wallahu akbar icyo gihe byitwa ngo ukoze yani Allah tabaraka wa taala ukomeye kuri tawhid ukoze ibyo Allah ashaka yuko dukora mu gihe tugiye kubaga iki amatungo yacu wa qabla an nantaqi mbere yuko tuva kuri mas'ala hunaka ka mas'ala la budda an natakallama fiha hari mas'ala nanone tugomba kuvugaho benshi mu bantu bakunze kutubaza ku byerekeranye no gutanga igitambo mu Islam ala wa hiya ni mas'ala yerekeranye umuntu yagiye gutaha inzu ye nshya hari igihe ukora ukabona umuntu Allah subhanahu wa ta'ala yaramushoboje yubatse inzu nziza alhamdulillah iyo nzu yubatse ashatse kuyitaha ariko biri buze kumusaba abanze abage atumira abantu barya inyama bishime ese icyo gitambo mudiru islamu hukumu yacu ni ikihe yani hukumu yayo ni iyihe mudiru islamu tugitaba wa ghaliban kandi kenshi cyane ugasanga na ba nyiri kubanga icyo gitambo babikora ala atabati lbab babikora iryo tungo bakaribaga ku muryango winjira muri urwo rugo ugasanga niho bantu bemeranyije yuko icyo gitambo kigomba kubagirwa iyo nkoko iyo hene ugasanga bari buze kuyibaga fi yani ala atabati lbab ku rugi ku muryango w'iyo nzu ngo kugira ngo mbese bibe amarembo magari ku bashaka kwinjira muri urwo rugo nk'uko tugiye gutanga mu busobanuro huna iyi masala nanone hari ubusobanuro bugera muri bune cyangwa butatu icya mbere wa isilamu iyo umuntu ugiye gutaha inzu
abanze iryo tungo ala atabatil bab akaribagira kuri uwo muryango ibyo akabikora kugira ngo bibe taqarruban lil jinni kugira ngo ashimishe amajini ayabagira kugira ngo amajini ari muri iyo nzu ntihazagire inabi amugirira wasalamatul adha min al jinni akanabikora kugira ngo arokoke inabi y'amajini ngaba mu nzu nasobanutse yani baadhi ya nasi bamwe mu bantu barabangira ati rero niba ugiye gutaha inzu yawe inzu ziba zirimo amajini yarasanzwe yituriyemo utarayimukamo ubwo rero baga kugira ngo amajini ari muri iyi nzu uyereke yuko uyanejeje uyashimishije ubwo inabi yayo urahita uyirokoka igihe waramuka utuye muri iyi nzu umuntu akaba gitunga akajya kuzana ihene akaribagira mu muryango kugira ngo irda'an lil jinni kugira ngo ashimishe amajini ubikoze gutya fa hadha shirkun akbar iyo ni shiriki nkuru abaguyemo itimuvana mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala dasa wa islam iyo ni cyo ni cyambe al qism athani icyiciro cya kabiri hari umuntu ujya gutaha inzu nanone akabaga ala atabatil bab akabaga itungo ku muryango akaribagira ku muryango cyangwa se mu marembo y'urwo rugo ibyo akabikora lillah kubera Allah tabaraka wa ta'ala ari wagambiriye ariko ibyo ngibyo akoze akabigira impamvu yuko Allah yamurinda amajini ari muri iyo nzu kubwo kubaga icyo gitambo abagiye mu marembo y'urwo rugo yari nawe ntabwo abikoze kubera amajini abikoze kubera Allah subhanahu wa ta'ala kubaga icyo gitambo cye ni Allah agambiriye ariko abikoreye mu marembo y'urwo rugo yani kubera iyo mpamvu kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala abigire impamvu yo kumurinda amajini ari muri iyo nzu fa hadha aydan ibi nabyo ni shirkun asghar ni shiriki ntoya abaguyemo limadha kubera iyo mpamvu li'annahu ja'ala hadha sababan wa lam yaj'alhu Allah sababan la qadaran wala shar'an kubera ko ibyo ngibyo akoze ababigize impamvu yo kurindwa kandi muri dalili haba muri Qur'an muri sunna ntabwo byigeze bigaragara dalili zerekana yuko uzataha inzu agashaka kugira ngo Allah murinde ikibi kiri muri ayo mazunga zakora ibyo ngibyo afata itunga ribagire mu marembo y'urugo kugira ngo Allah azamurinde ibyo ni ibyo agize impamvu agatigeze agira impamvu kandi twabonye yuko iyo ufashe ikintu ukakigira impamvu yo kurokoka kwawe cyangwa se yo kugira ibyiza runaka kugerwa ugeraho twareba muri Qur'an tugasanga ntabwo Allah yabigize impamvu ibyo bintu cyangwa se hadithi za Rasul sallallahu alayhi wasallam cyangwa se tugasanga mu buzima busanzwe dutuyemo hano kuri iyi si ibyo ngibyo ntabwo Allah yabigize impamvu yo kurindwa k'umuntu cyangwa se gukira k'umuntu icyo gihe byitwa kuguye muri shiriki ntoya byasobanutse islam al qism athalith igice cya gatatu wa islam umuntu agiye gutaha inzu ye agiye gutaha inzu ye nshya hanyuma abaze itungo shukran lillah kubwo gushimira Allah tabaraka wa ta'ala ni Allah ashaka gushimira kuri iyo nzu nziza amuhaye alhamdulillah mu gihe hari benshi yayimye walakin ariko iryo tunga baze aribaze ala atabatil bab aribagiye mu marembo iyo nzu y'uko benshi babikora ariko abikoze shukran lillah we ni umwere ashaka gushimisha Allah uretse ko icyo akoze nuko abikoze aribagira mu marembo y'urugo rwe hadha haramun icyo gihe ni haramu abaguyemo kubera yuko ibi ni zari'atu ila shirk ibi ngibi ni inzira iganisha kuri shiriki n'ubwo bose atayiguyemo kubera yuko hari benshi babagira mu marembo bagambiriye gushimisha amajini that's one of islam tuzareba mu muryango uzakurikiraho insha Allah hukumu y'umuntu na'am ukora ikintu cyangwa se umuntu ushobora kuba yasengera Allah ahantu basengeraga abantu bakora shiriki ese biremewe kuhasengera Allah urugero hari ahantu wenda abantu bari bazi yuko ushaka kujya kubandwa ari hajya n'urugero ese wowe aho hantu biremewe kuba wakorera ibadu yikorera Allah tabaraka wa ta'ala ubona umuryango uzakurikiraho tuzawureba insha Allah fa uyu nguyu ikibigize haramu kiriya akoze ni iki nuko abagiye iryo tungo yita ko ari gushimira Allah ari bagiye mu marembo y'umuryango nk'uko abashirikina bariko babikora baba bagira amajini yabo iyi nzira rero kubera ko dusanze hari abandi babikora babandikanya Allah ntabwo byemeye kubikora nawe muri ubwo buryo kabone n'ubwo waba uri kubikorera nde Allah tabaraka wa ta'ala ya sura islam al qism al rabi' igice cya karindwi cyo cyanyuma ni umuntu ugiye gutaha inzu ye nshya
umuntu agiye gutaha inzu yensha abaze itungo ariko ntagari bagiye mu marembo y'urugo ari bagiye ahandi hantu ariko nanone kukuri baga kwa intego ye no gushimira Allah tabaraka wa ta'ala ni shukran lillah ari marashimira Allah kugina mikomeye cyane y'urugo amuhaye mu gihe ari benshi barubuze binatumye abaga itungo kugira ngo asangire n'abaturanyi asanze muri ako gace wal fuqara wal masakin ndetse n'abakene n'abatishoboye kandi kindi iryo tungo ntagari bagiye mu marembo y'urugo ashobora kuba ari bagiye ahandi cyangwa se muri za bushere akajya kuzana inyama zibaze n'ibice byose ariko akaza agateka kugira ngo asangire n'abaturanyi cyangwa se izo nyama akagenda zigabagabanya abaturanyi hadha yajuzu ibyo biremewe unabibonera ni sawabu iyo ubikoze lillah ugambiriye gushimisha Allah tabaraka wa ta'ala gashonse islam ini mas'ala abantu bagomba kumenya kuko birirwa bayitubaza buri munsi benshi mu bantu batanga ibitambo bakabaga kugira ngo bagire gute kugira ngo bibarinde inabi y'amajini ngo mu mazu ubwo rero abayisilamu iyo byiciro bine mvuze ubwo umuntu niwe ugomba kurebamo ni hehe biryari biba shiriki ni ryari biba haram ni ryari biba byemewe abayisilamu aka niko kamaro ko kwiga n'undi wese wabibonaho nubwo utabikora ubwo wahita umuha ubusobanuro ushingiye kuri ibi ngibi twize byasobanutse isilamu tayib ibi ngibi niba mumaze kubimenya aya mategeko arebana no kubaga noneho tugiye kwerekana dalili zigaragaza yuko umuntu aramutse abaze akagwa muri bya bintu twavuze bya shiriki ko ari icyaha gikomeye cyane dushingiye kuri Qur'ani na Sunna qala Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yaravuze ngo qul inna salati yewe Muhammad babwire ngo mukuri ugusari kwanje qala ba'dhu ulama bamwe mu bamenyi baravuze bati iswali gambiri ahangaha ni swala yiraidi wa qala ba'dhu ulama bandi bamenyi baravuga bati iswala zigambiri ahangaha نيزي صالح شانو الله دوتك تبوساري وقال بعض العلماء أولي ومن يبربك باتي لا إصالة قامل يوهنغاها نصلاة الجنازة إصالة الجنازة وقول الراجح يفوقي في تبارة نوكو إكيتك إصالة جوس في تنجر أمري آي هاو دي صالح شانو دوساري هاو صالح زي رايدي هاو صالح زي مجريكة دوساري الرواتب سنن الرواتب لزي زي مجريكة ضحى قيام الليل يو نصلاة الجنازة نصلاة الجنازة إكيتك كاري صالة جوس نشوتي قامل يمري آي الله بين رسول الله مجرد تبين بانونغو إن صلاتي مكوري إصوالة يانجي يوسي مورا هذه صلاة جيتنجي بتاني صلاة زمي جيركا إن صلاتي ونسكي يعني نكواغا قوانجي قال بعض العلماء بمهم من يورا وزبط نسكي إقام بيوانغا هني حجة عن عمرة وقول الراجح بقي في تبارغا نوكو إتقام بيوانغا هنو كواغا بمغيرنغو مكوري نكواغا قوانجي ومحيايا نكواه كواني ومماتي نكوفا كواني بجوسن لله رب العالمين بجوسن نكوغاني كوغا الله تبارك وتعالى ميكورا كوغي سبحانه وتعالى يعني إذا صليت أيها المسلم مسلم نوساري جساري لله أري الله أغامبيري إذا صارت إذا ذبحت نوتاني تام نوباغي تومو جريباغ لله أري إذا أغامبيري وشيم شاء الله تبارك وتعالى كواه كواوي ibyo ukora byose ubikore uri mukhlisan lillah nawe ugambiriye kureba kamushima uretse nde Allah tabaraka wa taala ndetse no gupfa kwawe uzaharabira gupfa ukiri uwa Allah tabaraka wa taala ugikobe kuri tawhidiye limadha kubereye mambo Allah ibyo byose ariwe tugomba gukora kubera we yani ibyo byose dukora tugomba kubikora kubera we nuko yavuze ngo niwe rabbil alamin niwe murezi wa buri byose na bose b'Islam Allah tabaraka wa ta'ala nino mu Islam ni mukurikira Qur'ani neza muzasanga Allah akunze kurangiza aya ahamagarira abantu tawhidur rububiyya abibutsa bya bindi ashoboye bitashoborwa n'undi twuretse we subhanahu wa ta'ala Allah ubukura soje aya avuze ngo kini rabbil alamin ngo niyo murezi wacu b'Islam niyo mwami niyo mugenga wacu mu byo tuba mu byose kuki wakora bya bindi bigomba gukorerwa Allah ukabikorera ikindi kintu kidafite icyo cyakoze abayisilamu Allah niwe uguha riziki Allah niwe iyo warwaye ugukiza Allah tabaraka wa taala niwe gupfa kwawe biri mu bushobozi bwa Allah subhanahu wa taala no kubaho kwawe biri mu bushobozi bwa Allah gute wabaga ukabagira ikindi kitari Allah tabaraka wa taala usize Allah subhanahu wa taala si dhurma abayisilamu Allah muri Qur'an yaravuze ngo hadha khalqullah gibi byose mubona ni njye wabiremye iyi misozi
inyanja ikirere ibiti amabuye ngo nibyanje ninjye wabirebye fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni gunga ho munyereke bya bindi mwirwa mumbanyikanya nabyo byo byaremye iki ini aya islam allah kariwe uduha rizqi kari ugumu kuhumeka gute uje gukora ibada nkingi yo kubaga ukayikorera majini za nyabingi ukaziyegereza usize allah tabaraka wa taala kandi ayo majini tari yakure ni islam atari ugumu kuhumeka iyo ni dhulma na mahugumu kore allah tabaraka wa taala ayi kureka nayo ko adhabu kubaga ni ibada kandi goma gukorerwa nde allah subhanahu wa taala wa qawluhu taala نمين دي آية الله رب زمو فصلي لربك وانحر فصلي لربك إيه وانحر الله ربي الله بي الرسول صلى الله عليه وسلم يوم يقول رمزك موها يمرون تيزا يقوارو مجيزي يموها يتقو كوثر ومجيزي ورسول صلى الله عليه وسلم يتقو متي كوثر ومجور الله تبارك وتعالى يسمو بلا فصلي لربك وانحر بونغاونا نكوغيزو لما تقوغوه نغجيو يا محمد صلى الله عليه وسلم جساري كويرا الله تبارك وتعالى أريوه أقابير يكي مشيما كوني يريكا وانحر كان دي أجونا تانجي جيتامبو أكواغا كواوي بجيبا أكواغا كوغمشيني كوغمشيني شاته الله سبحانه وتعالى إلي آية الرسول الله متجتسي يوكونا كواغا كوني غوما كوا أري عبادة أكوري الله تبارك وتعالى نهونا غوما كوي كوري لا شوانا تسلام حديثي هذا ما دي شوزير زاهو يبين تقول لكم زلتها لحديث علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال لأمير المؤمنين أمير وبين رمان علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه ويمصعب رقم إيجان الإسلام أري من خلفاء الراشدين من الخلفاء الراشدين أري مبايو الزباء بايو الإسلام ونمو فقوى رسول صلى الله عليه وسلم كان مبايو مرنز رضي الله تعالى عنه و قد زوجه النبي صلى الله عليه وسلم ابنته فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم بنت محمد صلى الله عليه وسلم ويوم صعب رسول يرمشي يمكور ويتوى فاطمة رضي الله تعالى عنها رسول يرمشي يمكور ويتوى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه ويو علي رمز حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع قلوا ميمان محمد صلى الله عليه وسلم يانجيري إناما kubintu bine yamamurage kubintu bingahe bine ngo nzabikomereho kandi sinzigere bitatira ibi bintu bine yali arba jumal ni interuro zigera murenge icyambere rasul ngo yangiriye inama yarambwiye ngo la'ana allahu man dhabaha li ghayri allah ngo allah yavumye uwari wese uzatanga igitambo akabaga itungo bitari kubera الله سبحانه وتعالى هو اللي كيفومه والله تبارك وتعالى لماذا كوري امام الاسلام كوري يوكو كوباغا عبادة كان يقوم بكل رب الله تبارك وتعالى وكوباغا وغامبيري مشيمش تشيلي نوكو يجري تشيلي نها عباده كتري الله ايشو جاني شركي تكفر مدين الله سبحانه وتعالى ايها الاخوه في الاسلام ايوا فوزمو الله يفون مونو كوفوما وودي كوري الله يسواني ni atardu nukuba Allah yakirukana mu mpuwezi uyu nguyu wa mbere tuvuze ni matrudun min rahmatillah tardan muabbadan uyu nguyu tuvuze wa mbere uba gagatamba igitambo bitari kubera Allah abitangira ibindi uyu nguyu ukukirukanwa mu mpuwe ko guza Allah ni tardan muabbadan ni burundu nago nandije kizigera kigera ngo Allah yongera gusubiza muri zo muweze yaramuka pfuye atari cyujije icyo tahayakoze ko ni shiriki muri gano mu dini y'Islam ni shiriki muri gano mu rohe mu dini rero umuntu zatam bitari kubera Allah Allah amirukanye mu muweze wa ta'lamuna jami'an ayyuha al-ikhwa kan mu nabi sinye Islam yuko al-janna li muweza Allah tabaarak wa ta'ala si mu bizwe Islam Allah muri hadith al-qudus yabgi jura ribirati anti rahmati wa wajuru janye we wowe uri muweza زاكين جزمو من أشاء من عبادي وان شاكم بيرم قبده وقوم بفوزمو يومنا بيوم ريش تشير الله يتميرو كان مموه مموزة وقوم بما على بسوام يقول يجور نعم ذلك نعم ذلك نجرم كورا يكو يجور الله قال جاكو نيم موزة
kandi zo muweze agazinjiza mu washa washatse uriya kandi Allah yazimyirukanye mu kwa kumwirukana kwa burundu ino ma mushiriki b'Islam iri mu byaha bikomeye cyane iyo umuntu apfuye ataradicujije biba impamvu yuko aba mu muriro ubuzira herezo wa ta'ala billah icyo ni cyambere ngo rasul yambiye ngo bakwirinde impamvu rasul agihereyeho nuko shiriki icyo kintu cyaha nicyo cyaha cyambere kiri kurenza ibindi byose icyakabiri rasul yarambiye ngo la'ana Allahu ngo nanone Allah subhanahu wa ta'ala yavumye man la'ana walidayhi umunuvuma ababyeyi be babiri muyindi hadisi abasahaba baravuze bati ya rasul Allah ya banu iman kayfa yal'anu al-insanu walidayhi nigute umuntu yavuma ababyeyi be bombi bamubyaye ya rasul Allah ibingibi abasahaba kubivuga ntagaruka kupinga rasul ku byavuze bislam kama qala ba'd al-jahla huko bamwe munjiji babivuze ngo nureba ngo abasahaba natije mufura bajyaga na rasul sallallahu alaihi wasallam ngumva rasul rabwiye ngo bamugishije maka abasahaba nako bagishije maka rasul sallallahu alaihi wasallam ahubwo barimo yani birabatangaje kuko ubundi ntagare ikintu gikunze kubaho ya rasul Allah tumire natwe tutazabigwa mu tutabizi nibute umwana yavuma ababyeyi be ya rasul Allah rasul anje rasul arango an yasubba ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu abahu wa subbu ummahu fayasubba aywa fayasubba abahu wa subbu ummahu ngo nokuba kurikirana w'Islam abantu benshi bigoma bigoma ijoro n'ama ngo kuba watuka umuntu kuba watuka iki umuntu kamutuka ku babyeyi be cyangwa se kamutuka bisanzwe no gutuka ku babyeyi be bikarangira nawe ahise atuka ababyeyi bawe si mu bizwe Islam hari ukuntu ujya kubona ukabona umuntu atutse umuntu nawe amwishuye ariko wamutuka ku babyeyi be si mu bizwe Islam icyo gihe byitwa ngo utukishije ababyeyi bawe min akbaril kaba'ir kiri mu byaha bikuru ni wowe batutse kwa Allah bandika yuko ari wowe ugize gute kuko anta sabab ni wowe impamvu yuko ababyeyi bawe batukwa icyo gihe byitwa ngo ututse ababyeyi bawe nubwo atari wowe ubikoze mu kanwa ariko ubaye sabab ubaye impamvu yuko ababyeyi bawe bagira gute batu niyo mpamvu abantu b'Islamu mu dini w'Islamu iyo ubona ko ikintu ugiye gukora kirateza ikibazo kirenze icyo ugiye gukemura ni haramu kugikora no muri Qur'ani Allah tubujije gutuka imana z'abandikanya mbana kugira ngo bitarangira batutse a Allah subhanahu wa ta'ala wacu si doye Islam Allah muri Qur'ani yaravuze ngo wala tasubbu ngo muramenye nimuzatuke imana z'abandi basenga izindi imana zitarinde Allah tabaraka nimugatuke imana zabo ngo fayasubbu Allah adwan bighayri ilm ngo bitarangira batutse Allah subhanahu wa ta'ala kugujije bwa that's what is Islam ntabwo byemewe inkaru munkar kubuza ikibi uteza ikibi cyisumbuye cyo giye kubuza gukuba ababyeyi babe batukwa ni ikibi kirenze kuba wowe watukwa bikarangira si byo bita afazara kugira ababyeyi babe batukwe wowe watukwa bikarangira ni nawo mpamvu umuntu qala na kuna mpamvu nyabara vuze bati umuntu uzatuka umuntu kandi amuziho uwo muntu atutse ko atagira pardon ku rurimi rwe yani ururimi rwe mbese afite amagambo ya kimayibomo katubyite gutyo ukamutuka ukanamwiyenzaho umuzi yuko uwo muntu ururimi rwe nta limite rugira ubizi ukamutuka akahita atuka ababyeyi bawe icyo gihe tubona icyaha byitwa ngo ni wowe utuka umubyeyi wawe gasobanutse na kuko wari ubizi ko uriya muntu ururimi rwe nta kinyabupfura rugira none umubwiye nabi birangiye ahise atuka ababyeyi bawe walkano rubizi ko uwo muntu ururimi rwe nta parido rugira icyo gihe kwa Allah bitabandika ngo utuce ababyeyi bawe kandi rasul avuze ngo iki umuntu utuka ababyeyi be abavuye mu muzande za Allah subhanahu wa ta'ala wa hadha min akbar al-kaba'ir shinnu mubzaha bikuru islam icyagata tugo rasul yarambiye ngo la'ana Allah ngo nanone Allah subhanahu wa ta'ala yavumye man awa muhdithan cyangwa se man awa muhdathan ngo Allah yavumye umuntu wari wese ushyigikira ibihimbano mu dini w'Islam bida akanashyigikira abamubtadi'in abantu bazana ibihimbano mu dini Allah tabaraka wa ta'ala umuntu wese uba ubavuganira akabashyigikira uwo nawe ni kivume kwande kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa qala ba'd al-muhaddithin abandi bamenye bahadithi baravuze bati nanone hano hinjiramo man awa muhdithan umuntu wese uhishira umugizi wa nabi niyo ngibyo byinjira mu Islam umuntu acuruza urumogi
inzego z'umutekano ziraje zikumushakisha kugira zimufate zimurinde kuba yakomeza kwangiza abaturage abaha ibyo byo byabwenge wowe mu Islam utangiye kuvuganira no gushyigikira nawe injira muri hadisi ibi abantu bagiye bari kamaranga umutima mu Islam umuntu ari gucuruza mugo umuntu ari gucuruza urumogi umuntu ari baracuruza ibyo byo byabwenge abayislam inzego z'umutekano ziraje kumuhiga bukware uramufashe uramucumbikiye nibyo byabwenge uramubwiye ati bihishani wanje humura nacyuraba nawe injira hehe muri hadithi bitwa ngo uhishiye umugizi wana wana that's what it's islam ibi n'ubwo kawe n'ubwo yaba ari umuislam ariko mujye ari kwangiza abaturage fahada la yajuzu abada ntabwo byemewe kumuhishira uislam umuntu nk'uwo ngo abagomba gushyikirizwa inzego kugira ngo zidukize cyangwa se zikize abaturage inabi y'uwo muntu nibyo biyobyabwenge akomeze kwamamaza no gukwirakwiza mu baturage dasobanutse wa icyakane nicyo cya nyuma rasul ngo yamugiriye inama yarambwiye ngo la'ana Allah nanone Allah subhanahu wa ta'ala yavumye man ghayyara manara al-ard umuntu wari wese wimura imbago akiba mugenzi we akametera ubutaka cyangwa se ubutaka runaka borne aho zishinze ukayishinga ukiba mugenzi wawe akantu kagataka uko kaba kangana kose iyi si babikora abayisilamu umuntu akajya gushingura imbago itandukanye ubutaka bwe n'ubwa mugenzi we akayishingura hiteye akiba mugenzi we akantu kagataka borne ahantu zishinze ntujya kubona ukabona umuntu nijoro mu gicuku aragera acukuye arayishinguye ayishinze aho batayishinze ntibihari umuntu nk'uyu nguyu ni ikivume imbere yande ya Allah tabaraka wa wataala rasulu kuvuga bino bintu bine nuko nibyo byaharutura bikomeye cyane nanone umuyisilamu agomba kwirinda abayisilamu igitumye tuzaniye hadisi ni kiriya cya mbere rasulu yavuze kiye umuntu utanga igitambo umuntu akaba gitungo la lillah atari Allah agambiriye aho agambiriye bya bindi bindi twavuze bimugwisha muri shiriki umuntu uzakora icyo kintu azamenye ngo aguye muri shiriki niyihutire gukora tawuba ومن تاب تاب الله عليه وكوز توبنا كوز الله رموا ويلا كتغرش الهنغاها والله تعالى أعلى وأعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته